Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu kuko urimo satani sha, ntabwo ari gusoma, nta bwoba ufite. Understand? Camera yansh. Tuzi ubwenge wa kintu natwe Uraduhaho. turaduhaho rero. Murakora iki? Ariko mana. Uko byatangiye. Ubwanwa noneho buraza kunyica pe. Cya petit frere none uyu munsi cyaguye nk'uburira aha, ariko noneho inzara irica abantu, iraza kutwica pe. Ntabwo kirabyukara. Petit frere. Imana ikarapfuye ubu ngubu tuba twiga dupfa ibiryo, dupfa ibiryo. Ubu se utujyane nirarije, reba utuntu wasizemo. Ariko sha wajya ureba agashinga wa muhungu, ahubwo nuko tumenya uyu. Ese ubu tuzaba muri no Kigali gute? Ah, sha. Oya mani, ntabwo byashobora, reba utuntu Umva. usizemo. Wewe nkufitiye map igiye kudukiza inzara. Ye, wowe nkufitiye map ahubwo urimo Nimba neza. numva uri no kuntera n'umujinya. We banza umbwire mwana, umujinya reka iby'imijinya, ariko ubwo uri mu biki? Ahubwo urimo neza. Ubu ngo wajajwa nyine ibyo ujajwa n'ubundi. Ikote ryawe rirahanaguye. Ikote, nta kote ngira ko ari irya uwo wa musaza ugiye kuza kudusura. Rirahari. None inzara iratwishe, shyiramo ikote reka mutwe tujye gusengera abantu tuba abapasiteri, ntera ikorasi wiki wirira, wowe wirira. Umva, we wirira, petit frere, wowe humura. Reba n'ibyari bisigaye wabiri. We reka tubirye. Tuba batekamitwe. Twebwe tugende dutubure abantu, dusengere abarwayi, baduhereze amafaranga turye. Arafure kuva wavukuza ubwenge. Reka tugende dukure umutwe. Twambare. Twambare. Urumva, reka umva ibyo biryo. Ngenda kubwiye ngo satani Ibyo biryo ni turabisangira. ibiremwa by'Imana yashyizeho. Se noneho uyu munsi ndaryara se ko ndewe uyu munsi unukara bose bite se? Tuvugane gato. Amakuru se? Meza, urabona ko nta kintu mbaye nanjye ni mu gihe wallahi. Wey. So shona. Ngaho ivuge se wallahi, ko mbona wari uhagaze ku byapa nyine nkwanura. Mbese ntabwo ndeba nyine, nawe reba igikwiye. Petit frere, waje sha tukagenda sha kureba abakirisitu batubuze sha. Banguka sha, banguka, banguka. Shyiraho umuryango, shyiraho umuryango, shyiraho umuryango sha, vuba vuba. Aya yo turayarya, humura, aya turayarya. Niko funga neza sha, funga neza. Ajya vuba, gira vuba, gutinda. Ndaje, ndaje. Funga. Turashize none. Ehe, twari twakubuze, uyu turamwifashisha nk'intwaro muri iki gikorwa tugiyemo. Ntabwo igikorwa nabyo igikorwa mfite gahunda ishyushye, mfite Yivuge. plot bi ese, ariko ko mutaba big up nk'abantu b'abasaza man. Umva hoya. Tubwire iyo plot. Shaka nize ghetto man, mfite icyana kimeze. Ufite gutya inseke. Banza mfite. Ibintu wadukoreye, Umva hoya, nabyo warabibonye. ibintu ubu ngubu ndimwe neza, ubu ndimwe neza. Vuga, tugende. Ariko se mubabwire, mubabwire ati Ikibazo avuga amagambo menshi no mu gihe. Mwamireshe mukanyika ghetto. Sha, uvuga amagambo menshi. Uribuka cya gihe turara mu ntebe? Ibyo bintu mugaruye nawe nabahaye menshi mwana, kandi cya gihe nawe Ariya mazi, ariya nawe mazi twarasangiye, wamennye nawe kuri matera. twarasangiye, nawe twarasangiye. Umva Umva, ngo ufite inseke. Inseke y'inseke umwana ni vewe ti afite gutya gutya, oya gutya ahangaha kutavuga none hano mwebwe mwihorere mutolegene muhomereze abasaza. Shyira hano. Mwebwe. Umva, umva, petit frere, shyira hano. Ariko Muri saro ntuharebe. Mu byo mbaha harimo n'utuntu. Muhereze. Harimo na Turahari. Amasogisi arimo? Inyuma ya televiziyo. Mungaruriye nyine nka Genda sha, twigendere. Ariko se Wowe. Umva, oya, tuza ariko. Agafunguzo se kari? Condition y'uru rufunguzo ni intoki. Yemubwire, yemubwire. Mbahaye amafaranga. Uri gutinda. Tuza na tuza, tuza Cyane. tukubwire. Kiri hano hepfo. Tuza tukubwire, nakwinjira mu cyumba cyacu. Kiraza, ntabwo wafunze Ni icyumba? muri salo, nagifunze. Okay, muhereze, twagiye. Nakoze none urwo rufunguzo, zana, kuraho urw'icyumba, kuraho urw'icyumba, umusige Wanyange muri ntabwo saro. ndi bubyemeye, muyangarurira asenye. Muhereze amafaranga, agenda. Oya, none se nimara kuvidura, oya, nimvidura. Twagiye. Amavuta n'inyama. Twagiye. Pasiteri bijyana n'umwana Njye no guhindura, nze nkwereke. Umva nkubwire, pasita, tugomba kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Umva ariko, akomeye ko turi abatekamitwe nanone, ntukibagirwe. Ceceka, Ariko umva nkubwire. Ziba, ziba, Umva ziba, nkubwire. ziba. Umva se nkubwire. Yes, arota, yes, arota. Kuki wumva ko mu bapfumu ariho hantu ibintu byose biva? Imana ishoboye byose. Sibyo? Hari abantu ni abatekamutwe, ariko wareka nyine. Urakabije, mbabarira, ibyo bintu nikomeza kubimbwira tugende mu nzira. Wanasanga ikibazo kiri Nyemerera kuri ariko wowe. Wanasanga ikibazo kiri Amatungo cyangwa mu cyana kitamenya yuko atari iyanjye, nzamwereke cyane. Hano ase cyuki, bimeze bite? Wallahi njye ndi mu rugo, nahageze ubu ngubu. Ugeze ku kararo he? Zamuka ku kararo uharenge gato, inzu nziza cyane ubona, nziza iruta izindi, ifite amadirishya y'icyatsi, aba ariyo uza winjira. Wana, nanjye ndahari, ndi tayari, niteguye. Ejo bundi nabonye umuntu ari kurya, mpita nibuka ibintu byigeze kuba i Sodomu ubwo abaturage ba Umva nkubwire, pasita, iryo jambo ni ryiza, tubwigisha abakristo baje nabo, abantu batangiye kuza. Bakozi b'Imana, nimwinjire mu nzu Mu nzu y'Imana. y'Imana. Nimuze mwumve icyo Imana ivuga. Reka tubabwire icyo Imana ibashakaho. Nimuze. Nimuze. Aha, turashize none. Urimo satani sha. Reka tubabwire icyo Imana ibashakaho. Nimuze. Nimuze. Nimuze, Imana. Ibashakaho. Uyu nguyu, uyu mugabo utabyara, urabyara? Urabyara wowe? Tubabwire icyo Imana ibashakaho. Ngwino muze. Ah, Yesu arotsa, Yesu arotsa. Amina, amina. Umva, mukozi w'Imana. Yego. Uyu mugabo, banza upfukame. Wowe, icyaha wowe, pfukama. Byinshi Pfukama. cyane. Pfukama, pfukama. Imana yakwimye urubyaro. Imana kubera iki yakwimye Ufite ibyaha urubyaro? wowe. Ibyaha ufite, Imana Ibyaha wowe n'umugore wawe. Pasita, numvishe uvuga ku bintu by'urubyaro. Imana, Yesu we, natanga igitambo, shyirana igitambo, shyirana igitambo, shyirana igitambo, Imana ibaha umwana. Utange igitambo. Ko utangiye kwiriza, madamu? Wiriza, wiriza ibiki? Madamu, ko utangiye kwiriza? Mwebwe. Imana yabitweretse. Tubasengere. Mushyire hano, mukozi w'Imana. Njyewe udafite inseke yawe nta kintu twavugana. Kabaye. Imana kwikomeza. Inseke hafi gitanu, nta no kugarura, nta no kugira uti, nta no kwirirwa ubaza, nta no gukatuza. Njye nta muntu ujya unkatuza, ikaritsiye yose baranzi, nta muntu ujya unkatuza. Ahubwo ngwino tugende niba wumva biri buve. Ariko nta kibazo nubwo ushaka iyo nseke, ariko imodoka irinjirira aho ngaho muri Eh? garaje. Hano iwawe, mana, nari bikunze, reka ngufashe, kagufashe. I don't want peace. I want problems always. Dore satani. Toka satani kwa jina la Yesu. Mushyire, shyira hano, shyiraho, kuramo, mushyira aha. Ayo nanga yabari, yahereza umukozi w'Imana, yahereza umukozi w'Imana. N'aya ni irindi 10, shyira aha. Mukozi w'Imana, reka nsengera abantu, buretse nsengera abantu, bika, bika. Tubona umwana. Umva, pastor. Imana. Pastor, nizere ko nituramuka tubonye biriya, umva, tuzabaha, tuzabagororera. Muzagororera Imana, toka Satani. Tuzayibaha, Toka tuzayibaha. Satani, nta bintu Umva, mureke by'inzu tubabwire dushaka. mwebwe. Reka nsengera abakozi Sengera b'Imana. abakozi b'Imana. Mana, Mana, uyu mugabo utagira urubyaro yahuje uyu mugore mwiza. You Jesus. Uyu mugore mwiza, wa mugabo, wa mugabo. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Aha turashize. Noneho njye ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibiha power. Nta bwoba ufite, turashize none data. Imana, Imana ni urukundo. Mwicare hano, mwicare. No be juju be that. Imana iri kuvuga ngo Isodoma na Gomora yararimbutse. Reka tubereke uburyo yarimbutse. Yabe bibereke. Fasha Bibiliya sha. Fata, fata ku mavuta, fata ku mavuta. Yababa. Ku mavuta. Ntabwo babwire. Reka nze mbereke. Ndumva mwuka, ndumva mwuka. Soma, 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 basomera iyo Bibiliya sha, basomera iyo Bibiliya. Wewe, urugero hano. Mukurikire, mukurikire. Yari igihugu, yari igihugu wajya pasi cyangwa? Ya, pfa kuvuga ibyo. Nibyo ngibyo. Nibyo. Ubwo ngubwo tujya kubona Imana iravuga ngo reka mba Murebe icyigisho hano, murebe icyigisho hariya. Ifata Sodoma na Gomora iba Igabanyijemo kabiri. Igabanyijemo kabiri, imbura Sodoma. Wa mugabo, wa mugabo we, wa mugabo we, babwire, babwire. Ifata. Ndakwibuka isura, ndayibuka. Yakoze iki? Ndamwibuka, ndamwibuka. Mwaranyambuye mwebwe, mundarana amajoro 5 mugera mutanyishyuye. Baranyambuye ngo muri abapasiteri, ngo muri kubwiriza, simbifatiye urayanze. Why are you running? Why are you running? Barancitse, barancitse. Mutubabare. Barancitse. Reba ukuntu bangize. Hanyuma bagukubita bari kundirimbira. Ese inzu yacu se nayo kandi irava? Igoryi biri kuhakoropa. Aho cyangwa sha aho umutini yanitse n'iriba, cyangwa sha bari kogeramo noneho. Aya mazi ko numva ntazi. Ariko tugende turebe. Uretse Kabaye. Utinjira nabi, uretse iyo uri Reba umwana. reba ukuntu bangize hejuru yawe, hejuru yawe. Uretse kuramo, kuramo. Ese nkuremo ingufuri? Kuramo. Kandi Kuramo. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. Tujye kureba nimba injerekani zatobotse nawe. Amazi. No be juju be that. Aya mazi ko atari ayanyu, ari ayanjye. Aya mazi ni ayawe. Atumye nitsamura papa, uzi ko none N'ay'Imana yandemanye. Kabaye. Tuzi ubwenge wa kintu natwe. Uraduhaho. Uraduhaho rero. Mana, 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 aba bantu do nibo bizanye. Ntabwo ari bisi, sinisahani. Mana, aba bantu nibo bizanye. Yasobanuye ko ari abakozi Reka n'abajya b'amafoke. mu wundi Iyi ni mubare isahani. w'abantu. Mana, aba nabo ntibicwa na sida, ntuzabambaze, nibo bizanye, ntabwo ari njye ubahamagaye. Mana, ubimbabarire. Uwa mbere ari hehe se ko mufunga imikandara mugiye? Uwa mbere ari Sida, uvuze sida. Why are you running? None se ko mugiye, bigenze bite? Why are you gay?